nanjye nzaba umugabo. Kwiga ni igikorwa cy'icyubahiro, uwagikoze akakirangiza muri we yumva yesheje umuhigo, akanambara ikanzu n'ingofero abatumiwe bakamukomera mu mashyi. Ariko ndibaza, nyuma yo gukomerwa amashyi bigenda bite mu buzima bwabo bwa buri munsi? Kubera icyo akenshi abantu bize cyane bakanaminuza bakunze kuba hari abakene byanarimba bakaba batindi, none se kubera icyo abahirwe mu gace k'iwacu ndetse no mu bihugu byacu akenshi baba batarize? Ariko se waruzi ukuntu abanyeshuri bakiri ku ntebe y'ishuri akenshi baruta ari abanyenganda, abaperezida, abapilote ndetse n'abaherwe bakomeye mu gihe kizaza? Uzakora ubushakashatsi kuri iyi ngingo uzasanga ariko kuri ikibazo uzabitegereze baramaze kurangiza kwiga, maze umbwire babayeho bate. Mu ishuri batanga inyigisho mbere y'uko baguha ikizamini, ariko mu buzima busanzwe, ndavuga hanze y'ishuri, ubuzima buguha ikizamini maze bukabona kukwigisha. Mu ishuri haba abarimu beza, yewe bavuga neza batanagukankamira, ariko hanze y'ishuri mu buzima busanzwe biragoye ndetse cyane kuhabona umwarimu mwiza. Nugerageje kuba mwiza aragukankamira cyangwa se akaguhabura. Mu ishuri nta mahirwe yo guhitamo ibyo ushaka, yewe ntiwakora uko ubyumva mu buryo bwawe. Ariko hanze y'ishuri mu buzima busanzwe isi izaguha amahitamo atagira ingano, maze ugerageze ubikore no mu buryo bwawe wishakiye. Ariko se munyemerere njyewe mbanze ahubwo mbisekereze. Twese tukiri abana twasabwa kugira amanota meza abatureberera bakanadushyiriraho intego, rimwe na rimwe tugasabwa kuba aba mbere mu ishuri ngo tuzakunde tugire ubuzima bwiza. Urabyibutse nawe? Amanota ari hejuru ya za 80 na za 90 ndetse n'amanota abarirwa mu nyuguti ya za A nibyo byari igisobanuro cy'insinzi ku ntebe y'ishuri abenshi muri twe tukicayeho ubu tuvugana. Ariko se mu by'ukuri ninde wagiraga amanota meza ndetse ninde wabaga uwa mbere mu ishuri, kuri ubu ngubu akaba yarabaye miliyoneri, mbese akaba ari umuherwe mu gihugu cyangwa se mu gace atuyemo? Mumbwire twumve. Reka njye mbihera urugero rwa hafi hano iwacu mu Rwanda. Abitwaga ba Mironko, Rubangura, ba Rujugiro ndetse na ba Makuza murabazi. Waruzi ko muri abo bose maze kukubwira, abenshi muri bo banubatse inzu zihenze mu mujyi wa Kigali, ubu tuvugana mu mwaka w'ibihumbi 2020. Gusa igitangaje muri bo bose ntawigeze yiga ngo agere ku mpamyabumenyi y'ikirenga PhD, Personal of High Degrees, mu ishuri cyangwa se mu mashuri yose bize. Sinshatse kubinjirira mu buzima bwabo, ariko ndabizi neza ko kuri urwo rutonde navuze haruguru harimo n'abatara kandi agiye mu ishuri, yewe gusoma no kwandika ubanza nta n'ibyo bazi, cyangwa se oya nako tubireke. Abakobwa ndetse n'abahungu bitondaga mu ishuri bikabatera kuba abahanga ndetse no kuba aba mbere mu ishuri, uzaganire nabo nka nyuma y'imyaka 5 cyangwa se 10 bararangije kwiga, uzasanga bose barisanze bakora imirimo batigeze baruta mu buzima bwabo. Yewe inzuzi bagiraga kenshi uzasanga zarasigaye ku ntebe y'ishuri, kabone nubwo iyo mirimo yabo baba bakora mu buzima bwabo bwa buri munsi baba bakuramo ikibatunga, bakanambara ndetse bakabasha kubaho. Biragoye ngo iyo mirimo izabagira baherwe. None se ni impamvu cy'abize cyane babahanga birangira akenshi nta butunzi bagezeho? Ese mu ishuri ntibigisha ubukire? None se kubera iki dutegekwa kwiga cyane ngo tuba abahanga mu ishuri? William Henry Goethe ni umunyamerika, kuri ubu atunze akayabo kabarirwa muri miliyari zirenga 110 z'amadolari y'Abanyamerika.
ise umubyara yari umunyamategeko, naho nyina yakoraga mu nzego za leta muri Leta Yunze Ubumwe ya Amerika. Inyana ni ya mweru, ibyo turabizi mu Kinyarwanda. Uyu Bill Gates umuryango we wamuhatiraga kwiga amategeko ngo nibura azakurikize se umubyara. Nyamara uyu mwana w'umusore akabyihorera maze akajya kwicara wenyine asa n'uwigunze. Mama we yagize amakenga ku muhungu we, maze rimwe aramwegera aramubaza ati: "Kuki wicaye ahitaruye kandi wenyine, uhugiye mu biki?" Undi ati: "Mama, ndimo gutekereza." Ababyeyi be baramuretse, ntibamusagararira, baramureka koko akigunga agatekereza. Yewe byaje no kumuhira, kuko ku myaka 13 uyu Bill Gates yari amaze gukora software. Iyi software Bill Gates yakoze ku myaka 13 yaje no kwifashishwa mu gukora imikino ikinirwa kuri mudasobwa. Ibyo kwiga amategeko yari asa n'uri kubica iruhande. Bill Gates yagiye mu ishuri agiye kwiga imibare, ariko isomo rya algorithm niryo ryonyine uyu Bill Gates yakurikiranaga kugira ngo bizamufashe gukemura bimwe mu bibazo yari yarabonanye mudasobwa. Vuba cyane ku myaka 17 Bill Gates yagize amanota menshi mu ishuri yigagamo ryitwa Lakeside School. Icyo gihe hari mu mwaka w'1973. Icyo gihe yagize amanota 1590/1600. Ni ukuvuga ko yari yabuze amanota 10 yonyine ngo yuzuze ikizamini. Yahise ahabwa amahirwe yo kwiga muri kaminuza imwe ikomeye mu isi kugeza na n'ubu yitwa Harvard. Abenshi murayizi, yemwe abatayizi banarayumvise. Muri Harvard uyu Bill Gates yirirwaga mu cyumba cya za mudasobwa, mu gihe abandi birirwaga mu ishuri bari kwiga. Uyu Bill Gates muri Harvard nta gahunda ifatika yo kwiga yigeze ahagira. Mu 1974 uyu musore ushinguye koko yahise yikura mu ishuri ryari rikomeye ku isi rya Harvard. Ibintu atigeze avugaho rumwe n'ababyeyi be muri icyo gihe, gusa yanze gusubirayo burundu, birangira avuye mu ishuri. Uko njyewe mbitekereza, ubanza iyo aza kuba ari nk'uw'iwacu mu Rwanda wahawe iryo shuri rikomeye gutyo maze akaza kuryikuramo, ababyeyi be, abaturanyi, inshuti n'abandi bamuzi muvumira kugahera bati: "Urabona aya mahirwe witesheje." Umuryango we washoboraga no kuvuga ko awubereye ikirumbo. Yewe ko umubyeyi we yaherekeje abandi, we katabyaye. Niko mbitekereza mu 1974. Nyuma y'umwaka umwe gusa avuye mu ishuri, yatangiye kwandikwa mu binyamakuru bitandukanye byo muri Amerika. "Muvandimwe nkunda kandi nawe ukunda ikiganiro nkwigireho, reka nkwibira ibanga. Igikenewe kugira ngo ugire ubuzima bwiza si ukujya mu ishuri ngo wigume inuze, kuko n'ubundi mu ishuri ntibazigera na rimwe bakwigisha gukorera amafaranga. Nitwa Sharomo niyo Muvunyi, ngiye kugaruka ku mpamvu zigera kuri esheshatu zituma abantu bize bakaminuza, yewe bakagira impamyabumenyi zihanitse zizwi nka PhD, Person of High Degrees, yewe bagahabwa n'amazina yubaha impamyabumenyi zabo, bakitwa ba dokteri na ba professor. Akenshi uzasanga mu buzima busanzwe bataba abaherwe, ahubwo akenshi bakabaho mu buzima buciriritse. Ndabasobanurira impamvu nyamukuru, abazwi nk'abanyabwenge bo mu ishuri akenshi baba bakene, bagapfa ari ba ntaho nikora, mbese nta n'urwo kwishima. Nyamara abacikirije amashuri ndetse n'abatarize bakaba abakoresha babo mu buzima busanzwe bw'inyuma y'ishuri. Ni ku isi imeze, nguhaye ikaze." Wigireho mu kiganiro cya Trastuare TV gitegurwa na Trastuare Studio.
muze kunyumva neza banywanyi banje, sinshaka kugira uwo nci intege ngo abe yahagarika kwiga. Oya rwose ntawe, nta n'uwo nshishikarije kureka ishuri, dore ko hariho amasomo menshi kandi meza cyane, harimo ay'ubukungu, ubutabire, ubwubatsi, indimi, umuziki, ubugeni, uburezi ndetse n'ayandi meza cyane. Gusa ndashaka kugaruka ku iteganya nyigisho isa n'idatanga ibisubizo uburezi bukenewe muri iki gihe. Ubwanjye nabanjiye kubyumva na mwarimu wanjye, ariko ngira ngo arambeshya. Nyuma nza kubyisomera mu kinyamakuru cyitwa lifehack.org. Ayo magambo nasomye aragira ati: barashaka ko twiga cyane noneho tugategereza guhabwa akazi. Barashaka ko dukomeza kwaka uburenganzira bwo gukora ikintu runaka abandi. Dore batwigishije gutanga ibyo dushinzwe gutanga ku gihe, ariko ntibatwigishije kugera ku nzozi zacu. Dore batwigishije gufata mu mutwe ibitekerezo by'abandi aho kureka ngo tuzane ibitekerezo byacu by'umwimerere. Batwigishije ko abayobozi ari abantu bazi ibintu byose aho kureka ngo twe ubwacu tubyibonere. Nukuri twese dusa nk'abatazi yo tugana, reba nawe, abayobozi batwigishije ko badukunda kandi ko bazi gutekereza, ariko banze kutwerurira ngo batubwire yuko bakeneye kubona ibyo twagezeho. Ibi ni iki koko? Kugira ngo ubone amanota meza mu ishuri bisaba kubaha. Waba umuhanga cyangwa umuswa, ahubwo bigizwe mu ruhare na mwarimu wawe ngo ugire amanota meza mu ishuri. Amashuri hafi ya yose aho kugira ngo abarimu bafashe abanyeshuri kugera ku byifuzo byabo, usanga kenshi bashira ingufu mu gukurikiza amategeko n'amabwiriza y'ikigo bigamo. Ibi bigeraho bikambura ububasha abanyeshuri ndetse n'uburenganzira bwo gutekereza ubwabo bizwi mu ndimi z'amahanga nka critical thinking, cyangwa se mu Gifaransa bizwi nka capacité de raisonnement. Kuko ahanini usanga abanyeshuri batemerewe kunenga amwe mu mabwiriza n'amategeko y'iryo shuri bigamo. Ibi ni byo bituma usanga umuntu atana kwibaza ku kantu gato kabaye ngo yumve yamenye impamvu yako, yewe nubwo byaba bigaragara ko ako kantu gateye urujijo ntakiteho. Uzabibona cyane ku bantu bize cyane, bazumvikana bavuga ngo nuko nyine nta kundi byagenda. Nuko byakira niko biri, ni ukwihangana nta kindi. Nyamara ubu buryo abanyeshuri bategekwa kwigishwamo, abenshi twizemo, tunakomeza kwigamo cyangwa se tukiri kwigamo, bihabanye cyane n'ukuri k'ubuzima bw'ibibera hanze y'ishuri. Kuko kugira ngo umuntu agere ku butunzi ndetse n'ubukungu bihanitse, bisaba gutekereza cyane, yewe cyane biruseho, ukongeraho no kwibaza ku kantu kagukomye mu nkokora, ukakigiraho bihagije, ukakagesha impaka, ukakabonera icyagatsinda cyangwa se inzira nziza zo kukivana imbere. Uzagenzura urebe, uzasanga nta shuri na rimwe ryigisha icyo umuntu yakora ngo abone umunezero. Kugira ngo ubone urukundo ruramba, nta n'ishuri ryigisha uko wakwitwara mu kazi kawe cyangwa se uburyo wakoresha ngo ube umuherwe. Uzasanga kenshi bene ayo masomo agirwa ibanga cyane, byanarimba usange atanafite umwanya mu nteganyanyigisho z'amashuri ya hano ku isi. Kwitwara nabi mu mashuri ntabwo bisobanura kuzitwara nabi mu buzima bwo hanze y'ishuri. Inyandiko nyinshi zigaragaza ko umuntu warangije amashuri yisumbuye biba bihagije ngo atangire inzira zo kuba umuherwe, kubera ko abafite ubumenyi bw'ibanze bukenerwa mu rugendo. Ingero nyinshi zerekana ko umuntu watsinzwe mu ishuri atajya atsindwa mu buzima busanzwe bwo hanze y'ishuri. Njyewe reka nkwihera urugero, hari uwitwa Steve Jobs nyiri Apple, Richard Branson ndetse na Oprah Winfrey. Abo bose ntibigeze bagira amanota meza mu ishuri, yewe abenshi muri bo bagiye bayacikiriza. Ubuzima ubwabwo ni isomo rirerire ku buryo umuntu utamumenyera ku gice kimwe gusa aricyo ishuri. Niba wararangije amashuri mu cyiciro runaka, komeza wige, kuko ibyo wize bitazagira aho bihurira n'amasomo uzigira mu buzima busanzwe bwa buri munsi. Niba kandi ukiri ku ntebe y'ishuri, witerwa ipfunwe n'amanota menshi cyangwa se makeya, meza cyangwa se mabi ugira mu ishuri,
kuko ayo manota ari imibare unyumve neza ibyo wabwiwe ko kugira amanota meza mu ishuri no kuba uwa mbere ari zingiro n'ipfundo ryo kuzagira ubuzima bwiza kandi buhebuje. Ibi bisa nk'inyigisho zitagira gihamya, ariko wisuzugura itegeko utarabanje kumenya ikibyihishe inyuma, haba ubwo kibumbatiye inzira izagufasha gato cyane mu gihe kizaza. Gusa ni gato nyine. Niba uri umubyeyi cyangwa se umurezi, ntukite cyane ku manota umwana wawe akura ku ishuri, ahubwo shishikara umenye impano umwana wawe yifitemo ndetse n'urugero rwo gutekereza agezeho. Wite cyane ku mirimo y'ubuvumbuzi ya buri munsi ndetse n'umwanya amara atekereza ku kintu runaka ndetse n'imikorere yacyo, nibiba ngombwa uzabishoremo kuko ari byo byonyine bizana icyizere cyo kuzamugirira akamaro mu buzima bwa hano ku isi, kuruta impapuro zuzuyeho amanota yo hejuru n'inyuguti ziranga ubwenge bwo mu ishuri zizwi nka A cyangwa se A. Ariko se kubera icyo abahanga badahirwa mu buzima bwabo bwa nyuma yo mu ishuri, ababyeyi bawe bakujyanye mu ishuri utazi ibyo ugiyemo, bakohereza utazi icyo ugiye gukora. Ariko uko ugenda ukurira mu ishuri ugenda ubona ko ufite byinshi byo gukora. Aha ngaha niho usanga abenshi bamara igice kinini cy'ubuzima bwabo mu masomo ndetse bagaha umwanya muremure kwirirwa mu makayi basoma ibitekerezo by'abandi mu masomero rusange azwi nka bibliotheque. Abize za siyanse bo uzasanga ahanini birirwa mu malaboratwari bavangavanga za forumire chimique ngo barebe ko nibura produit imwe yayibyaza indi bagendeye ku masampoze baba bafite. Biragoye cyane kandi birakomeye bisa kandi n'ibidashoboka kwikura muri iyo gereza y'ibitekerezo byo kwibwira ko kwiga cyane bizatuma uba umuntu ukomeye w'igitangaza. Yewe n'ababyeyi benshi niko babyizera. Uzarebe hagati y'imyaka 18 na 20 usoje amasomo yawe ya kaminuza usohoka ufite icyizere cyo kuba umuntu ukomeye kandi kugiye gukabya inzozi zawe warotaga kuva kera. Abenshi mu baba bafite amanota meza bo baba bibeshya ko akazi keza kabategereje, ariko nyuma y'imyaka 5 kugera ku 10 nibwo umuntu atangira kubona ukuri k'ubuzima bwari bumutegereje. Aha niho atangira gusobanukirwa na bimwe atabwiwe ku ntebe y'ishuri. Nta muntu n'umwe ubimusobanurira, ahubwo ni ukuri we ubwe yibonera mu buzima bwe bwa buri munsi. Iki gihe niho atangira kwibaza ku mirimo akora ndetse niba ishuri ryarigeze rimusunikira kugera ku ntsinzi y'indoto ya Rose kera. Ndacyari Sharon niyo muvunyi muri iki kiganiro cyitwa Nkwigireho. Nkwigireho ni ikiganiro cya Trastoire TV gitegurwa na Trastoire Studio. Za mpamvu eshesha tunabasezeranyije dore ngizi. Iya mbere, ishuri nta na rimwe ryihanganira gutsindwa. Ibi bikaba bihabanye cyane n'ubuzima busanzwe kuko umuntu uburimo ahoragwa mu gihombo. Mu ishuri iyo watsinzwe ndakurahiye nta munezero nangugira, ariko mu buzima busanzwe iyo uhuye n'ibizazane biguha imbaraga yo gukomera ndetse no kubona imbaraga zo guhangana n'ibizazane mu gihe kizaza. Impamvu isobanura ko gutsindwa mu ishuri utazatsindwa no hanze yaryo ni uko mu ishuri ugirwa imbata kuko uhabwa pura y'ibyo uziga byose, ariko mu buzima bwo hanze nta gahunda n'imwe buzigera buguha. Wibuke ko ukiri ku ntebe y'ishuri wahawe misiyo yo kwiga cyane ugatsinda ukarangiza ufite amanota meza nyuma ukabona akazi keza. Ibyo wabikurikije uko biri buhumyi utigeze ubyibazaho na gato. Ibi bihabanye n'ukuri ko mu buzima bwo hanze kuko bwo nta mabwiriza ngenderwaho bugira cyangwa se ngo buyaguhe. Ihangane utera akajisho ku bo mwabyirukanye, abo mwiganye mu ishuri wabonaga nta gahunda bagira, uzasanga kenshi ari bo banyenganda yewe zinakomeye. Mu buzima bwo hanze y'ishuri ubu nibo babaye ibikomerezwa, yewe abenshi batunze akayabo k'amamiliyoni n'amamiliyaridi. Ntabwo wakubahiriza gahunda nk'izo mu ishuri uzagere ku butunzi.
kuko uburyo bwo kugendera ku murongo nibwo nabandi baba bakurikiza. Urabyumva rero ko nta tandukaniro ryawe nabo, buri wese akurikiza gahunda yagennye, bikarangira yisanze mu gicucu cy'igicucu cy'umwijima, bigatuma abaho ntacyo afite, bikazamutera gupfa ari ntaho nikora. Ikindi kintu cya gatatu gituma abantu babahanga mu ishuri akenshi bapfa ari bantaho nikora, nuko abenshi mu ishuri bigisha guhangana ariko mu buzima bwo hanze ubufatanye, gukorera hamwe ndetse no gushaka inshuti niyo nkingi ya mwamba yo kugera ku bukungu. Mu Cyongereza baravuga ngo school is about competition whereas life is about cooperation. Yewe no mu Kinyarwanda baca umugani ngo inkingi imwe ntigera inzu kandi ngo ababiri bishe umwe. Umwana uri mu ishuri aba yizerera mwihangana ku buryo aba akoroboza ngo nawe abe uwa mbere, mu gihe mu buzima busanzwe ugerageje kuba rwiyemezamirimo udafite abantu bafatikanya nawe cyangwa se bakorana nawe birangira usubiye inyuma. Iyi niyo ntandaro yo kuba abantu benshi ari abatindi nyamara babitse impamyabumenyi zihanitse. Kugira ngo ugire ubutunzi mu buzima ni ngombwa kubaka ikipe y'abafatanyabikorwa ahanini yiganjemo inshuti zawe ndetse n'umuryango, ikipe izajya igukurura igihe ugiye kubandagara ndetse nawe ukayikurura bityo bityo. Ubuzima ndetse n'ubutunzi ntabwo bishingiye kwihangana, ahubwo ubutunzi n'ubuzima bwiza bishingiye ku bufatanye. Mu Cyongereza baragira bati life is not about competition but is about cooperation. Icya kane, ishuri rigira abarimu beza gusa ariko mu buzima tugira abarimu bakakaye kandi baruhanyije. Ubuzima bwo hanze y'ishuri ni nk'ishyamba ry'inzitane bisaba kunyuramo byanga bikunze kandi wishakiye inzira. Ni ukuvuga ko nta kintu na kimwe uzigera ugeraho utakiruhiye muri ubu buzima. Ibi bivuze ko kugera ku kintu runaka muri ubu buzima unyura mu biruhanya byinshi, bigusaba gutsindwa ukagwa ukabandagara ariko ugakomeza guhatana, ukabyuka ugakomeza ugahangana mpaka ugeze ku cyo ushaka. Uzasanga kenshi ishuri rikwigisha mbere yo kugusuzuma, nyamara mu buzima bwo hanze uzahura na byinshi bigusuzuma bitsindwe usubire hasi maze ubone gukuramo isomo rizatuma utongera gutsindwa muri ubu buzima. Icya gatanu, mu ishuri bigisha kubaha no guca bugufi. Ibi bitandukanye n'ibibera mu buzima busanzwe kuko bizagusaba gusuzugura ndetse no kwihanganira agasuzuguro. Umunyeshuri agomba guhora yambaye impuzankano izwi nka uniforme ndetse akubahiriza amabwiriza yose y'ishuri, akubahiriza igihe ndetse akubaha amategeko yose ahabwa na mwarimu. Mu gihe ubuzima bwo hanze y'ishuri kuko uba ushaka kuba umukire usabwa kwica amategeko, ibyo abantu basanzwe bazi ko atari byo yewe ari na kirazira wowe ukabirenga ndetse ukanabisuzugura ugere ku cyo ushaka. Ibi ni nk'uko ifuko yifukurira umwobo mpaka igeze ku kiyitunga, kuko nta yindi ishobora kuyifukurira umwobo keretse yo ubwayo. Ni nako no mu buzima busanzwe bimeze. Indi mpamvu ya gatandatu ituma abantu benshi akenshi bize baba bakene rimwe na rimwe bakaba bantaho nikora, nuko mu ishuri bakwigisha kugira ubwonko bufite ubwenge bwinshi ku rwego rwo hejuru, nyamara mu buzima busanzwe usabwa kugira umutima ukomeye, wa mutima ubasha kwihanganira guca mu bintu byose. Nge mu nyandiko nyinshi nasomye nasanze ubushakashatsi bwerekana ko kugira ubwenge bwinshi mu ishuri nta hantu bihuriye no kugira ubutunzi n'ubuzima bwiza mu buzima busanzwe, ahubwo igifite akamaro ari kugira umutima ukomeye. Nari nababwiye yuko ndibuze kubabwira impamvu esheshatu ariko reka nongereho n'iyi ya karindwi.
uzitegereza abantu bize cyane, uzasanga bibagora cyane kugenzura amarangamutima yabo, ubwoba ndetse n'ibyishimo ntibakunze gushobora kubihisha. Ariko abantu batize amashuri menshi biraborohera cyane gukora ibyo abandi batakoze, yewe bagasigara bakora n'ibyo bize basuzuguye bakanzura ko bidashoboka, kuko kuri bo isoni, ikimwaro, ubwoba bwo kugerageza no kwibwira ko abandi babagaya baba barabirenze kera. Bo ikibahangayikisha ni ukutagera ku cyo bashaka cyonyine. Muri make, ubuzima bwo mu ishuri bugutegurira kuba mu isi nziza itunganye, ari naho usanga abana benshi ku ntebe y'ishuri baba biyumvamo kuzaba ibikomerezwa ndetse no kuzicara mu biro bikaraga mu ntebe nziza bahamagarwa amazina y'icyubahiro nka za deje, direkiteri jenerali, ba manager ndetse n'ibindi. Ni gake cyane uzasanga umunyeshuri atekereza kuzahingura urusenda cyangwa se gucuruza amagi n'ubunyobwa. Ni ngombwa kutayoborwa n'amarangamutima, kuko akenshi yakuganje agusubiza hasi ukarambarara bikarangira ntacyo ugezeho. Wigireho ikiganiro cya Trastoire TV itegurwa na Trastoire Studio. Gutsindwa ni igice kigize urugendo rw'ubuzima, ntabwo ari cyo gisoza ubuzima. Abumva igifaransa bagira bati après échec la vie continue. Secret of Success TV mu kiganiro cyabo cyagiraga umutwe ugira uti ni kuki abantu bize cyane uzasanga kenshi batarahiriwe n'ubuzima. Muri iki kiganiro yasobanuye ko amashuri ya hafi ya yose batigera bigisha amasomo ajyanye n'ubukire. Inshuro nyinshi iyo bavuze uburezi, ikiza mu mutwe w'umuntu n'urwego rw'amashuri cyangwa se degree. Ababyeyi benshi bizera ko mu ishuri umwana hakura inyigisho zose zo kubaho muri ubu buzima. Nyamara ibi nta kuri kubirimo, kuko ushobora kwiga amateka cyangwa se ukiga amategeko nyamara utazi na busa uko wahinga inyanya cyangwa se uko wafungura akaduka ugacuruza utuntu runaka. Ushobora yewe kumenya gucunga neza umutungo w'abandi, ariko nta bumenyi na busa ufite ku buryo ifaranga ribyara irindi. Nta hantu na hamwe mu ishuri bigisha uburyo babyaza amafaranga yandi. Ibi anari byo bituma ushobora kugira impamyabumenyi nyinshi, ariko ukazapfa ukennye byanarimbu nasabiriza ibyo kurya byawe bya buri munsi. Igishoboka ni uko ushobora gusoma ibitabo by'uko ifaranga ribyazwa irindi, ndetse no kuganira n'abakire baho utuye bakagucira ku mayange y'uburyo igifaranga kibyazwa ikindi. Ukabigiraho, kuko mu ishuri izo nyigisho ndakurahiye ntuzazibona. Muri iki kiganiro cya Secret of Success TV bakomeje bavuga ko abize cyane bakanaminuza akenshi iyo basohotse hanze batangira kwitwara nk'abatarize, maze bakibagirwa ibyo bize byose, kuko abenshi mu banyeshuri bumva ko kwiga ari ukurangiza maze ukabona igipapuro gihamya ko warangije, nyamara ubwenge ni igisigara nyuma yo gusoza amashuri. Uburezi ntabwo ari byo wabwiwe mu ishuri, ahubwo uburezi ni byo uhura nabyo mu buzima bwa buri munsi. Umuhanga muri ubu buzima ni uhora yiga ibintu bishya. Uburezi ushatse wabugereranya n'ibiryo n'amazi, kuko ubukenera buri munsi mu buzima bwawe. Ukeneye kwihugura ndetse no gukomeza gutyaza ubwenge wakuye mu ishuri, ariko uzasanga benshi iyo barangije icyiciro cy'uburezi runaka bakunze kwiruhutsa maze bakumva ko ibyo bashakaga babigezeho. Sinjye rwose ndangiza aya mashuri, maze ibyo kongera gutyaza ubwenge ndetse no kubukarishya bikarangirira mu kwambara ikanzu ndetse n'ingofero uwo munsi. Kubera ko bene abo bantu nta kintu gisha bunguka, biragoye cyane ko babona ubumenyi bubageza ku kintu gifatika, bityo kikazabagira abamiliyoneri. Biragoye n'ukuri. Ni ingenzi cyane kufata uburezi nk'amazi ukenera kunywa buri munsi, kuko ukenera kunguka ikintu gisha mu buzima bwawe bwa buri munsi, bityo bikaguha ubushobozi no gutinyuka kugerageza ibyo utarakora.
ukarenga umurunga wakuboheye mu bitekerezo by'amashuri wize, maze ugacukura umwobo ugana ku butunzi wiyushya kuya. Uko utsindwa ukiga ugakomeza ugahatiriza nta kabuza, uzashyira utsinde, ukaze inzozi zawe, utunga agatubutse. Nkwibutse gukanda subscribe niba utarayikanda kugira ngo utazacikwa n'ikiganiro cyacu cy'ubutaha. Nitwa Shalom Niyomuvunyi, naha ngaha nsoreje iki kiganiro. Ngushimiye ko twabanye, nkwifurije ubukire.